Ingenierinda. Iyo ni nde? Siko nagiye kwa muganga bakambwira ko ntwite. Ubwo nyine nawe uzwa yigute. Abari ubanga maguru ujya kumureba ujya kurushaka. Niyo mikino nuzonye no kwiki. Mbambajije ndoye nte. Wamvuze? Wamvuze? Ndashaka kujya kwa Muhora cyeye nkamusaba imbabazi hanyuma ubundi nkaza nkicara nkatuza. Uko ni umutwaro nikoreye dore urandemereye niwe umutwaro nsigaranye. Ukuri kw'Imana. Izo mbaraga urazikeneye umugore yayobora umugore yakubaka umugore yacuruza katari inyungu igihugu niyo mpamvu nk'abanyarwanda dukwiye gushyira hamwe twese tukarwanya ihohoterwa rikorerwa umunyarwandakazi ubundi urume uri igiti uri inyamaswa uri iki mbabare neze ko tuzaniye. Mana neze. Buriya rero Muhora cyeye hari asahantu wakifuriza ko wawe yajya. Ndakumva. Ariko rero nanone nyine yakunaniye wamujyanayo kugira ngo wamugorore. Kuko nanjye ntarajyayo ngira ngo uranze. Ubusore wana narahindutse. Narahindutse ni ukuri, Imana ishimwe. Gusa twavuze nibagirwa kukwakira. Oya, oya. Uretse. Yo, kubera. Kunyakira ntabwo ari byo byihutirwa. Ahubwo nagira ngo nkubwire icy'ingenzi. Uteze yumve. Muhora cyeye rero ngira ngo urabizi ko twabanaga mu gihe nari ntarajya hariya. Buriya nari nzi kuri wowe mwanzi ngira ku isi. Ariko naje kubitekereza kuko nari mbonye umwanya wo gushyira ubwenge ku gihe. Rwose nsanga ntabwo kwari ukunyanga ahubwo wanshakiraga ibyiza. Naragiye rero uretse no kwigishwa ndicara ndatekereza rwose nsanga nta mpamvu yo kutagusaba imbabazi. Ubu reba nta nubwo ndagera mu nzu wanjye ndavuze ni uyu mutwaro nikoreye ntabwo nawinjira nawe. Ndakwinginze rero naraguhemukiye rwose ndagutoteza ndetse n'uriya munsi banjyana ngira ngo urabizi ko nabwo nari nakugutaje. Ndakwingize rero umva imbabazi kandi rwose n'Imana yo mu ijuru imbabarire. Njyewe nakubabariye kera. Semwaha, shyira umutima hamwe tuza rwose narakubabariye. Murakoze cyane. Wantumyeho ukamariza narakubabariye pe. Gusa buriya kubaho ni ukubana no gushyigikirana. Ahubwo numva icyo twakora ari uko twashaka icyafasha Mukamariza. Ubundi mukagera Mukamariza we byikugora. Byikugora rwose icyo cyarakemutse. Kuko ubu ngubu ntabwo se mwaga ubunanga hari umwe wa kera. Ahubwo ngiye kuba intangarugero mu mudugudu yewe nzamuke no mu kagari nzagira no mu murenge. Gusa icyo ngusaba ndagira ngo mushyire hamwe urumva muziteze imbere. Gusa nshimye Imana ariko hari ikintu kimwe ngusaba kandi kugushakira ikintu muzimanje. Sebuka.
Nenda kwemereye gukora audio zingahe 10 ndangiza iyo ngiyo ngenda yikorera video kae nuyikora neza nzakwishyura n'izindi nkebye sibyo hari kibazo se ubwo kugenda hari indirimbo nandikiye mama ariko narimo igitero cyawe okay kanira gucurangire wumve Ndumva itaregiye neza. Nagiregeye nakonje gufa gukora nyine n'uri ndi za itrang perfect. Okay. Mama. Iretse rapaka. Ndabakunda. Kuza muhorera. Ishimira uburyo musigikira. Okay, neza. Merci beaucoup. Ça va? Papa, vous avez une guitare, chérie. Si garawe kuruko gusa. Ça va? Courage. Kushirya.
kandi nibwo mvuye urabona ko nyambaye n'ifumo yeswe sha tumaje kuba rwemeza mirimo ubu hari abantu bagenda bahereza turiya dufaranga rero bakagira ngo nidukeye kandi kugenda turundarunda tubika kugenda tuba udufaranga twinshi tukagera aho tukubyarira umusaruro twiteza imbere koko se kumana ubwo se baraza kugusura bande se kuri rishi numvise bahamagara mama bamubwira ngo umunsi baraza kudusura okay njye ntabwo bari buze buriya bari muri cya gikorwa cyabo cyaho mu visit bagenda basura abantu mu ngo bareba abo bafashije ko baho bigejeje uskumbye byanshanze ndi gutekereza ikintu rero gukora mu rugo abantu mbaga ntazi nyine ntasobanukiwe Okay. Ese kanya ko nubwo amajwi y'ingurube hano murazi afite ingurube nazo akwagiye kagushinyagura ubu kiriya gishobora nicyo nakuramo n'izi ngurube zose sha izi ngurube nyine ni iza mama yazisimbika nyine kujyana kuzinywera nawe uramuzi sha nyine yangana nawe zagiye kubigeraho nyine zazigeraho zazibona gusa niba wari uzi ko uzabigeraho sha nibyo rero nzajya mu mugoroba umwe hanyuma ngende nombera abona se urabona kari akanyamunyo se amaye nka data kiriya gitoki ntigikomera ntabwo kirakomera ejo bundi nabwiye Verediana ngo ndebere arambwira ngo ntikirakomera cyagiye avuye mu kabande Verediana buriya yamenye ibitoki bikomeye nyamara ndareba ariko kirabura nk'icyumweru cyakora kirabura icyumweru no kujya umuntu agisura se bamuganire tutagisura yewe cyakora yo papa kanyana reka nkubwire amagambo ni ugutaruka burya nta mvura idahita baravuze ngo nyuma y'imvura izuba rirava none narabibonye pe ndi umugabo wo kubihamya uzi ko n'ubu najya nicara ngo niyumvishe ko ari jyewe mukase mwaga neza neza ubu uri kumwe n'umugabo wanjye tureba abahinzi dufatanya dukorera amatungo ngo mbyakire ariko se mugore wanjye koko nk'ubwo ibyo bintu ubu bigaruyite ko umva sinihanga ntabwo njya nihanga umva rero nkubwire ntukansubize inyuma ibyo bintu ni amateka ntukansubize mu bihe byashize urabyumva nabaye mushya narahindutse mbega sa n'umuntu urega wagiye muri Yorodani none sinajyamo gusa hari ukuntu urabona baba koze ibimana ukuntu bibi ku muntu ni ukudubika njye ntibanyibitse ubanza barangereremo bakankandagiraho nkagumamo hanyuma nkaza kuzamuka bitahiye kuko njye ndi mushya ibyo bintu ntukongere kubizana iyo bizanye rwose buriya unyibutse ibintu uziko buriya iyo utangiye kugarura izo nkuru ntungira nkabona se mwaga neza nkumva sinigeze mbaho umva reka nanjye rero nkubwire oya ese kugusubiza inyuma pe ntabwo ari ukugusubiza inyuma ariko njya nicara ngatekera uzi ko kuva nasama inda ya kanyana nigeze nongera kukubona na rimwe wekoze ikintu cyitwa isuka reka da ibyawe byari kujyana hinga njyane icyo gihe cyararangiye rwose mbabarira kandi nakubwiye ntukongere kubibona ubu rero ni ubwa mbere n'ubwa nyuma nkubwije umva ubu noneho tugiye guhinga rero ntabwo duhinga tugiye guhingisha uranye iyo ntego ni ahuze uzi ikibazo nsigaranye mfite ubwoba ko ubuyobozi ni bumara kubona ukuntu turi kwiteza imbere kubera gushyira hamwe bazaduhindurira icyiciro cy'ubudehe ubundi se ariko se reka nkubaze ubundi ubona twaguma mu cyiciro cy'ubudehe twari turimo wowe tugomba kuzamuka ntabwo wamugana ariko ubwo ubona uko usigaye usa reka nkubwire ntureba noneho ntabwo ari inzobe bajyaga bavuga ngo uri inzobe ubu noneho ugiye kuba umuhinde ariko nturi isuzuma cyora abahinzi dutashe haguruka umva sha haguruka nimugire muze dutahe namwe ntazakataryama ntabwo bakoresha utwo twatsi mutuzane hanyuma muzane utwo twatsi sha turaduha inka yewe
Hano muze tubahembe mugere mu rugo hakirika. Amateka uruhare mu kubaka u Rwanda twimakaza umuco w'Abanyarwanda wo kwiyubaka niyo mpamvu n'Abanyarwanda dukwiye gushyira hamwe twese tukarwanya ihohoterwa rikorerwa